Ni umunyamakuru ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda afashe ifoto iriho umukinnyi wa Apr Fc ndetse n'uwagadika den iyo foto iri no kugenda igaragaza ibiciro byo kwinjira kuri Kigali Press Stadium ubundi arandika ngo ikipe ya Apr Fc igomba gutsinda ibitego bine ku busa gadika rezami abafana ba Apr Fc baranditse pe yewe data we mbega comment ibi bitekerezo tugiye kubirebera hamwe ariko turabanza atuganire ku ikipe ya Apr nyirizina ese ikipe ya Apr Fc ubundi sahingi ihagaze gute niki kiri gusabwa kugira ngo ibashe gusezerera gadika ibashe kuba yakina n'ikipe ya Pyramide den ibe yabona tike ihijyana mu matsinda ya Champions League tugiye kuganira byinshi kuri Apr Fc shaka gatebe wicare kuri iki kiganiro cyumve shaka gatebe wicare iki kiganiro ntabwo kiza kurambirana akira mari minota itarenga 10 ariko urumva byinshi kuri Apr Fc urumva ibitekerezo by'abakunzi ba Apr Fc bagiye bandika cya reka dutangira ikiganiro cyacu mu kanya gato ya cyane reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Weza TV show ni TIG tura muzike kanda asubscribe kabisa ni ikipe ya Apr Fc ndetse na gadika na ikipe agomba akwikiranura n'umukino uzaba ari wo kwishyura dore ko umukino wa mbere ama ikipe yombi yaje kubanganya igitego kimwe kuri kimwe kabisa bivuze iki sahingi ikipe ya Apr Fc irasabwa gutsinda uyu mukino kugira ngo icakirane n'ikipe ya Pyramide den itsinde Pyramide ije mu matsinda ese ibi bintu birashoboka ikipe ya Apr Fc ifite abakinnyi batandukanye hari uwitwa Ismail Pichu hari Tadio Ruanga ngira ngo uyu muramuzi no mugande hari uwitwa Ndikumana Dani Fitina Ombreng wamaze kuba nagirwa kapiteni w'iyi kipe hari umunyezamu ukomeye cyane uyu niwe munyezamu ubanzamo mu ikipe ya Congo Brazzaville yitwa Pave Nzira hari uwitwa Mugisha Gilbert hari Victor Mbaoma umukinnyi watsinze hat-trick ku mukino Apr Fc yakinaga na Marine abenshi baravuga gabati twabaho tubonye rutahizamu w'ibihe byose hari uwitwa Apam Asong nyirango uyu nawe muramuzi hari uwitwa Salomon Banga hari Shaibub mu minsi ishize naje kuba nkurikirana umwana uri kugenda ugaragaza talent witwa Gilbert numu sesenguzo ukomeye cyane wakunzwe na Rugaju Urigani dore ko witwa Rugaju Urigani ari no kugenda atangaza ko agiye gukora ibishoboka byose ariko uyu mwana witwa Gilbert bagaragaje impano idasanzwe ngira ngo yaje kuba amurikwa n'uwitwa Faustinho ni Faustinho ufite channel yitwa Ishusho TV Official umwana wagiye usesengura abakinnyi ba Apr Fc yasesenguye abari yasesenguye abagasugi abantu baravuga bati cyakoze uyu mwana afite tarawe afite tara abenshi bagenda basaba ko yakagombye no kuzazanwa kuri Radio Rwanda akaba yagira byinshi atangaza agenda agaragaza ko akinye radio cyane afite radio ishaje ariko baje kuba abamuhereza radio nshyashya so tugiye kuba tuganira ku ikipe ya Apr Fc ikipe ya Apr Fc mwabantu mwe ko yiyubatse yaguza abanyamahanga abafana ba Apr Fc bakabikunda dore ko yari imaze imyaka 11 ikoresha abanyarwanda iri kuzirike so ni ukuvuga ngo nyuma yuko ikipe ya Apr Fc inganyije na gadika abafana baje kuba batera urusaku bavuga bati nta mutoza dufite nta mutoza dufite ubona ko abenshi bari gufokasinga kuri Thierry Froger dore ko n'amakuru ari kugenda avugwa ko uwitwa Adele ashobora kuba agiye kugarurwa mu ikipe ya Apr Fc turakomeza tubitegereze abenshi bavuga bati dukeneye Adele uyu mutoza Froger ntawe dukeneye ti dore ko abakinnyi ntacyo batwari ku mutoza ari uri kwangiza ikipe ubona ko abenshi nta n'icyizere bafite ko ikipe ya Apr Fc igomba gusezerera gadika nta cyizere bafite pe mugiye kuba mubyumva muri comment ngiye kuba mbasomera abenshi ku mukino wahuzaga Apr Fc na Marine uwitwa Shaibub yarashimwe uwitwa Victor Mbaoma arashimwa abagenda bagaragaza ko n'aba ba Tadio Luanga bashobora kuba bakwigaragaza sorry kadutegeze turebe ku ikipe ya Apr Fc uko bigiye kuba bigenda ariko se iyi kipe iramutse isezerewe na gadika yo muri Somalia mwabantu mwe ntabwo byaba byoroshye ntabwo byaba byoroshyereza misoreka tujye mu bitekerezo dusome turebe turebe amarangamutima abakunzi ba Apr Fc bagiye bagaragaza namwe muri bwumirwe pe murumirwa
ni Axel waje kuba ashyiraho poster kuri Instagram yiwe nari namubahishe ubundi arandika ngo kuwa kane bizaba ari ibicika kuri Kigali Press Stadium muzaze murebe Apr Fc inyagira gadika ibitego bine ku busa ashyiraho agatangaro n'umukino ugomba kuba ku munsi weje ni ku itariki 24 z'ukwezi kwa 8 hasanzwe bizaba ari ibihumbi 2000 ahasakaye ibihumbi 5 VIP ibihumbi 10 VVIP ibihumbi 20 atike ushobora kwigura ukanze akanyenyeri 939 akanyenyeri 3 akanyenyeri rimwe urwego ewe kuvuga bati igurire tiki yawe kabisa so reka turebe bimwe mu bitekerezo byagiye bitangwa nyuma yuko Axel apostinze agira atyo uyu yagize ati APR igeza aho kunganya n'ikipe igura capati Nyamirambo n'udushyimbo kandi ikoresha umugango ufite serenge imwe sha iyo APR yiri bwishukwa na Samu Karenzi ngo yaguze neza koko Karenzi n'umureyo pe ntago washukana kuri ya wifuriza APR iterambere nawe nawe twaramubonye ntiyatubonye Karenzi ariko mwabantu umwe ararengana Karenzi se amakosa afite naya he mwebwe ni murebe resulti kipe itanga Karenzi we ni umunyamakuru avuga ibyashaka aha undi yagize ati bazabyirebere ntawo tuzajya niba ari biriya byo kunganya n'ikipe yatakisha bataka barwamagana FC yatungwaga n'umutobe uyu bari kuvuga ngo rwose ntabwo ikipe ya gadika ikwiye kubinganya na APR yatakisha bataka bo muri rwamagana itungwa n'umutobe aha abafana nabo rwose ni hatari undi yagize ati Axel none se match ya mbere ntiyabereye mu Rwanda what about next match please make me to understand it urumva uyu nguyu we afite urujijo ntabwo ari gusobanukirwa iyi match igiye kongera kubera mu Rwanda so ngira ngo ikipe ya gadika muri Somalia niyo yaje kuba ibyisabira yifuje ko match zose zabera mu gihugu cy'u Rwanda undi yagize ati nyamara naraye ndose ngo gadika yigaragaza yahise ashyira ka emoji ari guseka ehe nabyo birashoboka niba umukino wambe yabashije kunganya kuki se uwo kwishyura itatsinda nabyo birashoboka rezami undi yaje araseka wundi agira ati nguye predigishoni uzagura kantu ndabizi gadika ni bibiri APR kimwe urumva yuwe ari kugaragaza ko gadika igomba gutsinda bibiri APR igatsinda kimwe bwa APR yititaha reka dutegereze turebe undi yagize ati izo ni inzozi zawe ahubwo bazayitsinda bibiri ku busa yitahira imeze neza nta mutima mubi undi yagize ati Axel twarakumenye wowe uri umushinyaguzi uburyo uvuga APR nabi nta kiza wayifuriza urumva uyu ari kugenda agaragaza ko Axel ari umushinyaguzi nubwo yanditseho bine agenda agaragaza ko Axel atajya avuga neza ikipe ya APR FC ni ibitekerezo biri gukomeza bitangwa ku ikipe ya APR FC igomba gukina na Gadika reka dukomeze tubicishe amaso undi yagize ati ibaze ko APR yananiwe iri home none igiye gusura nibwo bizajya mu wasanga ejo bihindutse ukavuga bimwe bya narababwiye urumva uyu nguye nta makuru afite aziko ikipe ya APRFC izajya muri Somalia umukino uzabera Kigali kuri Kigali Pere Stadium ni ibitekerezo byinshi byagiye bitangwa ntabwo twabisoma ngo tubirangize namwe mushobora gusura Rugangura kuri Instagram mukagenda musoma n'abakunzi ba APRFC bagiye batanga ibitekerezo ubona ko badafite icyizere cy'uko bazasezerera Gadika hariyo mpamvu benshi bagenda barikarama bavuga ngo birashoboka ko uwitwa Diri yagarurwa bagenda bagaragaza ko bakennye umutoza so nibigando byinshi tugenda tubageza umunsi ku wundi niteje tura muzika kanda subscribe kuri channel ya Wezo TV show turakomeza kugenda tubahereza amakuru abagezweho gatano kuri gatano na buta ciao ciao